Thank you.
Yeah.
Fazer-me justiça.
Vous commencez à dire, voyez, c'est là, dans la chanson du monde. Après, dans le allez, on va dire, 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 on va Imanika kumusaraba Yesu yabaye ishusho yanjye Imanika kumusaraba turagomaga kumva amahoro Yeah.
Thank you.
uriho zose gore tugushima kuko ukwanze imana ushaka muri kristo yesu mukuzina kristo niwe gusa gushima mukuririmba kristo niwe gusa gushima mukusenga kristo niwe gusa gushima mukuvuga ijambo mwami yesu kristo niwe gusa gushima izina ryawe rihimbazwe muri kino kibanza kuko ryanyoheshejwe ikundiro ku mana bituma twuzurira muri wowe kristo ibyo bituma tukuririmba ibyo bituma mwami yesu kristo tugutekereza kuko tuba gikomeye ku buzima bwacu iyo utaje gusohoka no gupfa mwami yesu kristo nta buzima twari dufite ariko wowe turinazuka kugira ngo tubone umwanya w'umwami yesu kristo ibivugwa byose bivuge ku bushake bwawe mwami kukuri mwiza mu buzima bwacu muri inzira n'inzira z'amahoro y'isari hari amahoro kandi mu y'isari iratungana n'izina rya yesu kristo reka imbabazi zawe n'urukundo zawe birushirize kugaragara hano hantu kuko baravuze ko tuzabikora zose tuzabikora mu izina ryawe kandi dushima data ku bwawe hanyuma dusaba wowe kutubasha cyane gukora ibiruta twerekeze gusaba nicyo twigira kubera ko imbaraga zawe nyinshi ziri zidukoreramo ku bwa yesu kristo amen. Thank you.